yabashimiye. Impaka ziva ku bintu byinshi bitewe n'amayobera menshi, naho yagarukirije ntawari uriyo. Niyo mpamvu ibyo twasanze twese tubyibazaho byinshi ndetse bikadushyira ikaze. Mirongo itatu na gatanu handitse ngo nuko iravuga iti nk'uko baremye mujye mwororoka mube benshi, ndetse na ziriya nyamaswa zororoke zibe uko yararemye. Inkuru n'amateka. Ikintu Imana cyarisi